baratwibye, barimo baratwiba imitsi yacu, ngo twataye igihe cyacu tujya kubakorera. Ni abaturage bagize uruhare mu iyubakwa ry'ikiraro cya Gasaze giherereye mu mudugudu wa Gihinga akagari ka Kabutare umurenge wa Kabacuzi. Aha baravuga ko bagiye kwicwa n'inzara kandi hari amafaranga bakoreye ubwo bubakaga iki kiraro, none bakaba barirukanwe bagasimbuzwa abandi nyamara ntibahabwe amafaranga yabo na kampani yitwa Brigade Engineering yabahaye aka kazi ko kubaka, none amezi akaba abaye ibyatumye nabo bahitamo gufunga ububiko bw'iyi kampani bakanaheraho basaba kwishyurwa amafaranga yabo. Mu rugendo rutari rurerure cyane uvuye aho ububiko bw'ibikoresho bikoreshwa na kampani ya Brigade Engineering buherereye bwafunzwe n'aba baturage, bifuje kujya kwereka umunyamakuru aho iki kiraro bubatse kiri ndetse n'aho kigeze, gusa mu byifuzo byabo ntihigeze hagira umuturage wifuza ko ijwi rye ryumvikana, gusa bemera kugaragara mu mashusho aho bavuga ko icyifuzo cyabo ari uko bakishyurwa amafaranga bakoreye bityo bakabasha kwikura mu bukene. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana na Engineer Ndayishimiye Emmanuel wakoreshaga aba baturage, acyumva ko ari umunyamakuru umuhamagaye yihutira gukuraho telefone. Allo? Niwe neza engineer. Nitwa Louis Patrick Muhirwa. Ndi umunyamakuru wa Prime TV. Ndi umunyamakuru wa Prime TV. Allo? Ndi umunyamakuru wa Prime TV. Ko nakumva. Allo? Nitwa Louis Patrick Muhirwa ndi umunyamakuru wa Prime TV. Mwagafanda ahantu hatari rezo kwa sindiko mu tuvuga. Ndimo ndakumva ariko. Agaruka kuri iki kibazo umuyobozi w'akarere ka Muhanga ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mugabo Gilbert yumvikana agira inama aba baturage inzira banyuzamo iki kibazo cyabo ngo gikemurwe, akanaheraho bizeza ko iki kibazo kizakemuka. Bagiye gusaba akazi bagasaba kampani, twebwe akazi twagahaye kampani yubaka twiha kontra byose birimo. Ubwo rero abantu bagiye gusaba akazi bagasaba kampani, niba umunsi bahindukanye cyangwa tabagize bagombye kuba ndayeba kampani iri kubakisha kuko niyo twajyanye amasezerano. Cyakora kimwe cyo y'imirimo irangiye kugira ngo twishyira ya nyuma tukabanza tukajya kubaza hasi niba nta birarane by'abaturage bihari, bikwiye twishyura fagitire ya nyuma y'imirimo ya hose yakozwe mu karere. Nabwo twabifashe kubera ko abantu twamaze kubishyura nyuma tukabona abantu baje kureba bati abantu batwishyuye, dufata uwo mwanzuro wo kuri fagitire ya nyuma ariko tuzajya tubanza tukamutuma icyangombwa cyasomwe n'umurenge ubuyobozi bw'umurenge ko nta muntu afite ideni muri uwo murenge. Nk'ubu rero imirimo igikomeje biragoye ko twareka kumwishyura kandi dukeneye ko akomeza iyo mirimo, ibyo tubikora ku mpuza kuri invoice ya nyuma. Aya ntabwo babambura, ntabwo ko fagitire ya nyuma kugira ngo tuyishyure habanza kuduhana nka clearance tumwaga tumutuma mu baturage bo yakoresheje, bakamusinyira abantu bose n'umurenge ukamusinyira ko nta kibazo afitanye n'aho hantu tugomba tukamwishyura. Tukabagira inama mu buryo bw'amategeko bisaba iki, iyo umuntu yaguhaye akazi se amasezerano yishyura bigenda bite. Niyo mpamvu tugira abana n'umujyanama cyangwa se wowe bita umugenzuzi w'umurimo, iyo umuntu yambuye umuntu cyangwa atamwishyuye babaza umugenzuzi w'umurimo akabagira inama mu buryo amategeko ujya ateganya. Ubwo amafaranga yabo rwiyemezamirimo ntayabaha nayo bazabona, nta handi bava. None se ubwo mwaho urumva yavahe handi atayabahayeho nta handi yava, bo bazishyurwa. Ubwo abaturage bategereza imirimo irangire. Oya, bareka gutegereza ahubwo begera umugenzuzi w'imirimo abarebera icyo amategeko ateganya ku murimo hanyuma bagikurikize. Nibiramutse bigeze icyo gihe birangiye batarishyurwa niho twakoresha ubwo buryo nakwita nka obusiyo zero cyangwa se uburyo bwa nyuma bushoboka, ariko hari izindi nzira zacibwamo mbere y'uko imirimo irangira. Ariko turanavugisha rwemeza tumubaze icyo kibazo gihari tutarindiriye ko bizageza ku mirimo ya nyuma. Kuba abaturage bafunze sitoke ikurwamo ibyo bikoresho bikoreshwa muri uko kubaka byo murakivugaho. Icyo cyo twajyana n'abo baturage rwose ntitware bakayireka, nta muntu uri hejuru y'amategeko ariko nta n'umuntu wihanira. Niba umuntu yarabagomeye akanahabishyure ntabwo nawe ari kumufungira imirimo, kuko urwo biba ari urugomo ndetse no gusagarira kandi nta cyaha gihanishwa ikindi. Ni kenshi hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abaturage bataka kwamburwa na ba rwiyemezamirimo, mu gihe itegeko rishya rigenga umurimo mu Rwanda ryasohotse mu igazeti ya leta ku itariki 6 Nzeri 2018 risimbura iryari ryaragiyeho muri 2009 rivuga ko uwatsindiye isoko rya leta cyangwa iry'urwego rwigenga mbere yo kwishyurwa akazi yakoze agaragariza urwego rwatanze isoko ko nta mwenda ukomoka ku mishahara abereyemo abakozi yakoresheje akabona kwishyurwa ayasigawemo. Ibisaba ko igihe iyi mirimo yagera ku mpera aba baturage batarishyurwa ibikubiye muri iyi gazeti byazubahirizwa. Louis Patrick Muhirwa, Prime TV mu Ntara y'Amajyepfo.